kivura indwara nyinshi cyane tudashobora no kurondora muri aka kanya. Nta muntu n'uyu n'umwe utemerewe igisura ngo wenda ube wavuga uti none se nkinyoye kikangwa nabi, nkinyoye kikangirira gutya. Nta muntu n'uyu n'umwe utemerewe igisura. Igisura ni cyiza. Nongeye kuguha ikaze inshuti muvandimwe wowe ukunda ibiganiro byacu kandi unezezwa no kubana natwe. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo bubane nawe. Ndizera ko umeze neza kandi nicyo cyifuzo Imana igufiteho, ni nawo mugambi Imana igufiteho. Niba hari ibitagenda neza, humura, vuba bizaba byashize. Niba hari aho ubabara, urwaye cyangwa se ufite ibindi bibazo mu buzima, menya ko nta joro ridacya. Umunsi uzaba umwe ushima Imana. Hari ubwo umubabaro ugera ku muntu akagera nubwo avuga ati mbese Mana yanjye niki nakoze, niki kirimo kumbaho. Ariko wibuke Yesu ari ku musaraba, nawe yaratatse aravuga ati data niki kikundekesheje. Uwo ni umubabaro uterwa n'ingaruka z'icyaha, ariko vuba Yesu agiye kugaruka, ntabwo tuzongera kurira. Ngaruwe no kugira ngo tuganire ku kimera cyitwa igisura, stinging nettle cyangwa se nettle, orti cyangwa se urtica dioica. Nk'uko bisanzwe ni muganga Kayitare. Reka dusenge. Urakoze Mana yacu, tugushimiye uburinzi bwawe, imbabazi zawe no kugira neza kwawe. Kuba turiho ni urukundo dukunda, kuba turiho ni imbabazi utugiriye. Duha umugisha turimo kwiga iki cyigisho, kandi abantu bose bateze amatwi iki kiganiro ubamera umugisha. Mboneyeho no gusabira abarwayi. Bamwe bari kwa muganga, abandi bari mu ngo zabo, abandi bababazwa n'indwara badafite ibyiringiro ko bazakira. Nyamuneka Yehova, kora igitangaza ku buzima bw'abana bawe. Kandi iki cyigisho tugiye kwiga, buri wese ugikurikiye uzampe umugisha wo kuzabonanira nawe ku nyanja y'ibirahure tunesheje, kuko twizeye izina ry'umwana wawe Yesu Kristo. Amina. Rero bavandimwe, muri aka kanya tugiye kurebera hamwe ikimera cyitwa igisura. Igisura ni ikimera kiboneka ahantu henshi cyane, ndetse abantu benshi baba banagifite ku ngo zabo. Gusa kiganje kuboneka ahantu hakonja, nko mu bice bikonja cyane. Kigubwa neza, usanga ahantu hashyuha nubwo cyahaba kidashisha ngo gise neza, nk'uko cyagubwa neza kiri ahantu hakonja. Igisura gifite amateka maremare mu buvuzi bwa kera bukoresha ibimera. Umuhanga André Lagina yagikoreshaga avura indwara z'abagabo bafite ibibazo mu myororokere. Ariko noneho ikigutangaza, hakaba none n'undi muganga ukomeye witwaga Pios cyangwa se Theophilus, wakivurishaga indwara zo mu nda. Waruzi ko Dr. Pamplona Rogers yavuze yuko igisura ari kimwe mu bintu udakwiriye kubura mu rugo iwawe, kubera ko kivura indwara nyinshi. Rero nzanywe no kugira ngo nongere kugukundisha guhinga igisura, kukivurisha no kukivurisha. Igisura gikungahaye kuri antioxidant. Ikimera cyose gifite antioxidant kiba gifite ubushobozi bwo kurwanya kanseri. Ntabwo mvuga yuko igisura cy'ubwacyo kibasha kuvura kanseri zananiranye zigeze ku rwego umuntu atabasha gukira, ariko kifitemo ubushobozi bwo kurwanya kanseri no kuzikurinda, kubera yuko gituma abasirikare b'umubiri bakorana mu buryo bwiza. Waruzi neza yuko igisura gikungahaye kuri vitamine A.
Niba gikungahaye kuri vitamine A, menya ko ubwo ari umuti mwiza w'amaso. Kurya igisura, kunywa igisura bishobora kukurinda indwara z'amaso kandi kikanazivura. Wari uzi ko igisura gikungahaye cyane kuri vitamine C? Iyi ni vitamine nziza cyane irinda indwara z'imitsi, kandi nanone ikaba vitamine yongera ubudahangarwa bw'abasirikare b'umubiri. Abasirikare b'umubiri wawe bagabwaho ibitero buri kanya, kandi bakoreshwa bapfa hakorwa abandi gutyo gutyo. Niyo mpamvu ukeneye vitamine C nyinshi cyane kugira ngo iminite yawe ibe hejuru. Igisura kandi gifite vitamine K. Iyi ni vitamine y'umwihariko irinda umuntu kuva amaraso ntavure. Ikindi kandi iyi vitamine K niyo ituma umuntu atabasha kugira imyuna. Niba ugira ibibazo by'imyuna, uzakoresha igisura kandi uzakira. Ikindi kandi nanone igisura gifite vitamine E. Iyi ni nziza cyane by'umwihariko ku ruhu. Abantu bakoresha igisura bahorana itoto. Niba wowe ushaka kurindwa iminkanyari, gusaza imburagihe, ujye ukoresha igisura kuko gikungahaye kuri vitamine K na E. Iyi vitamine E inarinda umusatsi ndetse n'inzara. Benshi mu bafite ibibazo by'inzara zikuka, zibora, zicika, koresha vitamine E yuzuye mu gisura, inzara zawe zizakira. Ufite ikibazo cy'umusatsi, koresha cyane igisura. Igisura kandi gifite chlorophylle. Chlorophylle ni ikinyabutabire gituma amaraso yacu ahinduka umutuku. Kandi nanone iki gisura kikagira n'icyo twita fer cyangwa se iron. Iki ni ikinyabutabire cy'umunyungugu gituma amaraso akorwa ku bwinshi mu mubiri wawe. Kubera yuko umubiri wawe ukenera amaraso menshi, nayo mpamvu ukeneye za hemoglobine nyinshi, ugikoresha igisura ibyo bizahita bishira. Igisura gifite calcium. Nkuko twabibonye mu byigisho byatambutse, amagufwa yacu akenera calcium. Ariko benshi bazi yuko calcium bagomba kuzibona mu nyama no mu bikomoka ku matungo nk'amata. Mbega uburyo uramutse ukoresha igisura, calcium ukeneye mu mubiri wawe yaba nyinshi kandi ukayibona ku rugero ruhagije. Si ngombwa ko igisura ugikoresha warwaye nk'umuti. Igisura ushobora no kukirya nk'imboga, kandi igisura ni cyiza cyane. Igisura kandi gifite umunyu witwa potassium. Iyi potassium ni umunyungugu mwiza cyane utuma umutima wawe utera neza ndetse n'amaraso yawe atembera neza. Ibi bikaba ari nayo mpamvu kurinda indwara z'umuvuduko w'amaraso ukabije n'indwara z'umutima niba ukoresha igisura. Igisura kandi gifite phosphorus, gifite manganese, gifite magnesium. Ibi bituma amaraso yawe ndetse n'inyama zo mu nda zigira ibakwe mu mikorere yazo, ubwonko bugakora neza. Igisura gifite zinc ku buryo ubwonko bwawe buba sharp iyo ugikoresha neza. Mwebwe bagabo mushaka kurindwa indwara ya prostate, nimukoreshe cyane igisura. Igisura kandi gituma umugabo yongerwamo imbaraga mu mibonano mpuzabitsina. Igisura kivura indwara nyinshi cyane. Zimwe muri zo nizi: igifu cy'ibisebe, igifu cya acide, igifu kibabaza cyangwa se gitera ibirungurira ndetse no gutura imibi cyane. Ujye urya cyangwa ukoresha igisura kizakuvura. Igisura kivura indwara z'impyiko, cyo twita kidney stones. Kuko izo stones ziba ziri mu mpyiko, igisura kiragenda kikazicagagura, kikazisohora. Igisura gisukura umubiri ku rwego rwo hejuru. Mbega uburyo ntabura kukubwira ko igisura kivura ibyo twita urinary tract infection. Ni ama infection yo mu nzira y'inkari, aho usanga abantu bihagarika bakababwa cyangwa se bakokerwa n'inkari.
kwishimagura mu myanya myibarukiro y'abagore, yewe twongeyeho no kubabara mu kiziba cy'inda. Ibyo byose bikubaho byo kuribwa no kokerwa umaze gukora imibonano, gerageza kunywa igisura kiraza kukuvura. Igisura ntabwo kigarukiraho, kivura indwara za arthritis nka rheumatoid arthritis, nka osteoarthritis. Nta nubwo kigarukiraho, kivura ndetse n'indwara za gute. Gute ni indwara mbi cyane iterwa n'icyo twita excess uric acid mu mubiri wawe, maze amano akabyimba mu ngingo zayo kandi akokerwa kanababara cyane. Igisura ni umuti mwiza tutabura kukubwira, kuko igisura kinaringaniza isukari ku barwaye diyabete, kikanavura indwara zose zituma isukari yawe iba nkeya cyangwa izamuka cyane. Mbega uburyo igisura cyaba cyiza uramutse ugikoresheje. Neto cyangwa se stinging neto, OLT cyangwa se urtica dioica, gerageza ugikoreshe aho waba uri hose. Wabona ifu yacyo ugakoresha icyo twita infusion. Infusion ni uburyo bwo gufata agafu gashyira mu mazi ashyushye abize ukayungurura ukanywa. Byaba uburyo bwo gukora infusion y'amababi ukayashyira mu mazi ashyushye wangiza ukanywa ayo mazi. Byaba gukoresha ibyo twita ibinini cyangwa se capsules, uburyo bwose ushobora kukibonamo buzagufasha kandi buzakorohereza. Iyo ufite ububabare budasanzwe mu ngingo, mu mavi n'ahandi, ushobora kumashinga cyangwa se gusekura amababi y'igisura wangiza ukayahambira aharwaye. Ibyo bizakubera umuti ku ndwara zo kuribwa mu ngingo. Ikindi kandi nanone ujye umenya ko igisura iyo umuntu abashije kukibona ari kibisi, amababi yacyo akayasekura, yamara kuyasekura akayahambira mu gatambaro, akakarambika ahantu hafite ibibazo, uburibwe budasanzwe, aba ari umuti ukomeye cyane. Kandi ibi twagiye tubigerageza tukanabifashisha abantu benshi. Indwara z'uruhu rero zo ni umwihariko, kubera yuko igisura ushobora gukoresha umutobe wacyo ugiseye, warangiza ukawukaraba cyangwa se ukawoga. Ibyo bizagufasha cyane igihe uzaba urwaye indwara nka eczema, igihe uzaba urwaye indwara nka acne, igihe uzaba urwaye indwara nka psoriasis n'izindi. Iyo ufite ibibazo byo gupfuka umusatsi, uwo mutobe woga mu musatsi wawe uvanzemo n'indimu, noneho bikaba akarusho. Ikindi nanone kandi nk'uko nababwiye, igisura gikungahaye kuri proteine. Proteine ni ibyubaka umubiri. Niyo mpamvu umuntu aramutse akoresha igisura nanone ahorana itoto, kuko umubiri we uba ufite ibiwubaka. Ni cyiza cyane kwigogora, kubera yuko cyoroshya imirimo ikorerwa mu gifu ndetse kikongera icyo twita bile secretion. Bile ni indurwe ikorerwa mu gasabo k'indurwe, ifasha igifu gusya no kunogereza neza ibyo turya. Ibi rero bikaba birinda umuntu icyo twita indigestion cyangwa se dyspepsia, kandi nanone kikoroshya mu mara umuntu ntagire impatwe, constipation. Iyo ukoresha igisura kikurinda constipation, kandi iyo waba wayigize ukakinywa gihita kiyivura. Ngira ngo ahari umubwire yuko umutobe w'igisura uramutse uwunyoye cyangwa se uramutse uwushyizemo igitambaro cyiza kisukuye nka goze, warangiza ukagikandisha amazuru, uramutse ubikoze buri munsi kabiri, iminsi hagati ya 10 na 15, byakuvura indwara twita rhinitis. Ni ukubyimba mu nyama z'amazuru, aho usanga guhumeka biba ari ikibazo. Ikindi kandi nanone uyu mutobe nk'uko nari nkubwiye, uramutse uwufashe ukawusiga ahantu hari ibisebe cyangwa se
ugashyira agatambaro nk'ako kagoze muri uwo mutobe, warangiza ukagenda ugakandisha mu bisebe. Ni byiza cyane kuko iki gisura gihita cyomora kandi kikavura ibisebe mu buryo bworoshye. Ndagira ngo umusabe ujye ukoresha igisura, kuko igisura kivura indwara nyinshi cyane tudashobora no kurondora muri aka kanya. Nta muntu n'uyu n'umwe utemerewe igisura ngo wenda ube wavuga uti none se nkinyoye kikangwa nabi, nkinyoye kikangirira gutya. Nta muntu n'uyu n'umwe utemerewe igisura. Igisura ni cyiza, upfa kuba uri umuntu wakibonye mu buryo bw'umutobe, bw'imboga cyangwa se bw'ibinini ukagikoresha. Kizakugwa neza, waba urwaye waba utarwaye. Imana iguhe umugisha kandi kugire neza. Wari kumwe na Proficient Kayitare.